Mu gihe tugitegereje umuvandimwe wacu ugiye kugira umuvugo mwiza nawe akatwereka yuko yishimiye umuganura ariko reka tukubaze makuru wasira ishuri ryari igihe batetse umuceri cyangwa mu rugo batetse ibigori nta na rimwe siba igihe se habaye umuganura nasiba kandi twese turi ku musangiro umwe ubwo nuko rero umuganura mwiza kuri twese umuganura ariko se makura amahitamo yacu ni ayahe abanyarwanda twahisemo kuba umwe abanyarwanda twahisemo kureba kure abanyarwanda twahisemo kubazwa inshingano ngiyo rero umuganura nawo ni hariya waganishaga yuko ababyeyi umutware abami abayobozi inshuti n'abavandimwe bicara hamwe bagasangira ku musaruro ariko bagafata n'ingamba z'ejo hazaza uko bakwiye kwitwara uko bakwiye kurwana ku bukungu uko bakwiye kurwana ku mibereho myiza ibyo ari byo twishimira uyu munsi reka tu ariko kandi turageza ko abashyitsi bacu barimo barabo igihe baza kugera ahangaha tuze rwose gufatanya duhaguruke tubakirane akanyamuneza twese dufatanye kanya na Eric Senderi reka tube tumuteguza nawe arongera adushyireho akaririmbo keza cyane ko yaduteguriye kuri uyu munsi ngaho rero uri ku by'ibyuma nawe adushyireho akaririmbo kamwe gusa mu gihe tugitegereje abashyitsi nibo ndabona rwose bavunyisha bageze ku marembo karibu wo ku buhanga bw'ibyuma Muganura mu karere yera nyuma ameze angahe izofu ni iy'igikoma iyi se kuri iyi ni iyi niya soya ni iya soya nawe iyi ni amasaka ni nziza ku bana no ku bantu bakora ameze neza gisana batwara cyane utomusore utagambura amare aho ye igihangwa abakurambere bacu bagiranaga bahuriye ku murinzi umurinzi twaranywanaga umuco nyarwanda ugawo ruhishimangira tugabana inka n'abageni umuco nyarwanda ugawo ruhishimangira narienda rya nkarya manka ryongora naba ntariye nkangana ruzanjyana sangire uwajeje bigara masaka n'ibihaza abizane neso iko ikaba ifasha cyane uruhara runini muri school feeding mu karere ka Kayonza ibigo byose tubasha kubiha amavuta yo gutekera abana tukaba dufite amavuta yatukora muri soya deni ntabwo ibyo twakoyakozemo tubijugunya ahubwo dukoramo ibiryo by'amatungo ari byo muri kubona kuri runo ruhande tugakeza muri urwo rwego tukaba dukora amavuta mu rwego rugiye rutandukanye ku buryo na wa muturage wo hasi abasha kubona amavuta agura 500 akaba abasha
Mushyitsi mukuru mutwemereye twakire nyakubahwa umuyobozi w'akarere ka Kayonza kugira ngo abaduhere ijambo ry'ikaze ndabashimiye Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu mukaba n'umushyitsi mukuru nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi nyakubahwa Governor banyakubahwa ba Senateur abadepite
banyacyubahiro mutandukanye abaturage ba Kayonza mwese mbanje kubasuhuza dutewe ishema n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwahisemo akarere ka Kayonza kugira ngo kabe igicumbi cy'umuganura uyu mwaka 2024 nkuko insanganyamatsiko y'uyu mwaka ibivuga umuganura isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira umuganura kuva kera mwibanze ryawo wari uguhuza abantu uhereye mu nzego nkuru z'ubutegetsi kumanuka kugera ku muryango uyu munsi inzego zifite icyo zaganuzanye ntibikiri mu buhinzi n'ubworozi gusa ahubwo ni mu byiciro bitandukanye gusubira ku isoko muzi y'umuganura ihuza abanyarwanda twebwe nk'abanyakayonza ni umwanya mwiza wo gushimangira aho tugeze twimakaza ubumwe bw'abanyarwanda burya ngo ujya guhiga n'iminsi abazi ibigega ciye kandi abanyarwanda bacu umugani ngo akimuhana kazi imvura ihise abanyakayonza ntitwategereje akimuhana ahubwo twashyize hamwe turakora duhuza amaboko ubwenge n'umutima ku buryo ubu umusaruro dufite utwemerera kuganura nk'abanyakayonza kuganuza igihugu cyose gusagurira amahanga ndetse nituranguza dufite n'ibyo twizigamira mu bigega kuko umuco wo kwizigama tuwukomeyeho Kayonza si ihuriro ry'imihanda gusa ahubwo n'izingiro ry'ubukungu n'amahirwe muri aka gace turimo dutanze nk'ingero z'umusaruro w'ibyagezweho nk'uko bimwe byagaragajwe mu imurikabikorwa mumaze gusuranya kuwa minisitiri uyu munsi mu karere kacu tubasha kuganuza amahanga ibyoherezwa mu mahanga twavuga nka kawa tumaze mumaze kugaragarizwa igera kuri toni 1,800 ihingwa mu mirenge itandukanye itonererwa mu nganda zo mu karere ka Kayonza ndetse tukaba tubasha kuganuza iyi kawa mu gihugu no hanze yacyo nk'i Burayi, Aziya na Amerika twatanga urundi rugero rw'uburyo tuganuza amahanga urusenda rw'ikabare hano muri Kayonza aho tubasha kugemura toni zigera ku 100 zera mu murenge wa Kabare zikoherezwa ku masoko y'i Burayi no mu Bushinwa twavuga imiteja tubasha kubona ku mwaka irenga toni 200 ihingwa mu mirenge ya Mwiri Gahini na Ndego ikagurishwa i Burayi imibavu harimo igihingwa bita pacuri geranium mucyayicyayi inturusu nyiramunuka nabi n'ibindi bigurishwa ku masoko ya Amerika n'u Burayi twari tubanje kubereka ibyo tuganuza amahanga ariko hari ibyo tuganuza nyani Kayonza tukanaganuza n'igihugu mu karere ka Kayonza tweza imyaka myinshi ifasha abaturage kwihaza mu biribwa twavuga nko muri uyu mwaka turimo ndetse ari nawo uyu muganura twabashije kubona toni 36 z'ibigori tubona toni 34 z'ibishyimbo tubona toni z'umuceri 12,000 tubona toni z'imyumbati 2,022 tubona toni 2,000 za soya toni 70,000 z'urutoki kuko burya urutoki rwinshi ruva inaha muri Kayonza ndetse mwanabonye na zimwe mu nganda zikoresha umusaruro uturuka muri izi ntoki imboga n'imbuto ndetse tunatewe n'ishema kuba
akarere kacu ka Kayonza ariko gafite icyanya cy'imbuto kinini kirenga hektari 1,300 aricyo kinini mu gihugu cyacu. Dufite kandi inganda zitunganya umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi, twavuga nka kawa, soya, umuceri, ibigori n'ibikomoka ku ntoki nk'uko twari tubivuze haruguru. Ariko harundi mwihariko dufite mu karere kacu ka Kayonza, tuganuzanya tukakanuza n'igihugu. Dufite pariki y'Akagera, dusangamo inyamaswa 5 z'inkazi bakunze kwita iwabo w'izo nyamaswa, home of the big five nk'uko bikunze kuvugwa, nayo itanga umusaruro ushimishije. Kuva mu mwaka wa 2010 kugeza muri uyu mwaka turimo, pariki iganuza abaturage batuye mu mirenge 6 y'akarere ka Kayonza ikikije pariki y'Akagera, ndetse umusaruro uvuyemo 10% by'uwo musaruro bikaganuzwa abaturage bayituriye. By'umwihariko dutanze nk'urugero rw'umwaka turimo kuganura, uwabisobanuye yavuze yuko baganuje abaturage 800,000. Muri izo 800,000 usibye uturere twa Gatsibo na Nyagatare, 550,000 zose zagiye mu bikorwa n'imishinga biteza imbere abaturage, cyane cyane harimo kwegereza amazi meza abaturage, kubaka amashuri, amashanyarazi ndetse n'ibindi. Pariki yafashije kandi ishyirwa mu bikorwa by'umushinga wo korora amafi, aho ubu toni zigera ku 160 zisarurwa ziturutse muri uwo mushinga w'iyo pariki. Nk'uko kandi uyu munsi w'umuganura wahujwe no kwishyikira gahunda yo kugaburira abana ku mashuri, akarere ka Kayonza ntikatanzwe mu gushyira mu bikorwa iyi gahunda nziza igamije gufasha abana kugira ubuzima bwiza no kwiga neza amasomo yabo. Tuyifata nk'umusingi ukomeye mu guteza imbere uburezi mu karere ka Kayonza, abana bose bafatira ifunguro ku ishuri. Ubuyobozi bw'akarere bufatanije n'amashuri, abaturage ndetse n'abafatanyabikorwa, buri shuri ryose rifite ubutaka bukoresha hahingwa imboga n'imbuto, bifasha abana kurya indyo yuzuye. Tukaba nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi, iyi gahunda mu karere ka Kayonza tuyishyira imbere cyane. By'umwihariko iyo dukoze ijanisha kubera iyi gahunda yo guhinga ku mashuri imboga n'imbuto, byagabanyije ingengo y'imari isaga 40,000,000 ku mafaranga twajyaga dukoresha mu gushaka imboga muri aya mashuri. Ibyo rero nta bandi twabishimira nyakubahwa Minister, n'aba baturage, n'ubuyobozi bw'amashuri, n'abarimu, n'ubufatanye bw'akarere n'abafatanyabikorwa bacu. Gahunda yatangijwe na guverinoma y'u Rwanda binyuze muri Minisiteri y'Uburezi yiswe Dusangire Ranch, n'ubuyobozi bw'akarere twiteguye gufatanya n'abafatanyabikorwa n'abikorera ndetse n'ababyeyi, buri wese atanga uruhare rwe kugira ngo abana bacu bakomeze kurya indyo yuzuye ku mashuri. No ku muco ntitwacogoye, kuko Kayonza ni kamwe mu turere tukiramutswa inyambo. Mukanya mwabibonye, mwabonye ko dufite inyambo nziza, ndetse binashimangira ya mvugo yahozeho ngo ibuganza burera abana. Mu mirambi ibereye inyambo, Abanyakayonza rero mu kwigira uyu muhigo twara uhuje kuvuga ngo hehe n'amaganya, ahubwo twigwirize amagana i Kayonza, tugwize amagana mu Rwanda. Amahirwe yo kwakira umunsi mukuru w'umuganura aradutera umwete wo gukora cyane kugira ngo umwaka utaha ibigega byacu biziyongere kurusha uyu mwaka. Turangije dukomeza kubaha ikaze mu karere ka Kayonza.
kandi tubifuriza umunsi mwiza w'umuganura, umunsi mwiza w'umuganura ku Banyakayonza, umunsi mwiza w'umuganura ku Banyarwanda. Murakoze, mugira Imana. Narakoze cyane umuyobozi w'akarere ka Kayonza. Munyemerere rero muri aka kanya twakire itorero ry'igihugu Rukerereza, ridufashe kwakira abashyitsi ndetse no gususuruka abari hano ndetse n'abanyarwanda bose bakurikiye uyu muhango kuri televiziyo Rwanda. Itorero ry'igihugu Rukerereza, museruke mu ngamba maze twizihize twendikize umuganura Kayonza. Rwanda we hizirwe ari mamata kwa bashinkanda we hizirwe ari maruga ngoro enda ndingabo he hizirwe ari mwajituza chamone hiro he hizirwe ari muamba inzole mu Iwa chimu mbogo na utiliza.
cyane itorero ry'igihugu rukerereza mu mbyino nziza nka izihirwe bene imana bene umugisha ikigote kere yabagihinga maze akarucinya igashoza hinga amasaka tubashimire tubakomera mu mashyi cyane nyakubahwa mushyitsi mukuru utwemerere muri aka kanya twakire ubuhamya bw'umwe mu baturage ba Kayonza Mukakamari Marie Therese atugezeho ubuhamya bushimangira n'uyu musaruro umuyobozi w'akarere ka Kayonza yavugaga Therese wigira imbere maze tuganire utugezeho ubuhamya nyakubahwa mushyitsi mukuru nyakubahwa abayobozi mu nzego zitandukanye amazina yanjye nitwa Mukakamari Therese nk'uko umusangiza w'amagambo yarabivuze munyemerere mbanze mbifuriza umuganura mwiza nyakubahwa mushyitsi mukuru munyemerere kandi mbanze nshimire leta y'igihugu cyacu yatekereje ko uyu munsi akarere kacu ka Kayonza kwaza kwizihirizamo uyu munsi w'umuganura njyewe nk'umuturage wa Kayonza mu mwaka wa 2019 igihugu cy'u Rwanda cyangiriye icyizere kinyohereza mu gihugu cya Koreya y'Epfo kwiga ibijyanye n'ubuhinzi ndetse niga igihingwa cy'umuceri nyakubahwa mushyitsi mukuru ntabwo nabaye ikigwari nagiye ndiga koko ndetse amasomo ndayafata neza ntashye mu gihugu cyanjye cyambyaye ngeze i Kayonza nigisha abahinzi bagera ku 400 guhinga neza igihingwa cy'umuceri kugira ngo abanyakayonza igihugu cy'u Rwanda rwacu twe kugira abantu badafite ibyo kurya ndetse badafite amafaranga njye nk'umuturage wa Kayonza nagiye kwiga igishanga cya Rwinkwavu cyaramaze gutunganywa ariko kidafite umusaruro uhagije
najanye n'abakozi ba Minagri ndetse njyana n'abahinzi bandi bagera kuri 20 ariko muri Kayonza twahagurutse turi abahinzi babiri turagenda turiga turafata turaza turigisha nubwo bari baradutunganyirije igishanga ariko nta bumenyi twari dufite twarahingaga kuri hektare imwe havagaho toni imwe toni n'igice ndetse ikaba itarifitiye akamaro abanyakayonza ndetse n'abanyarwanda muri rusange nk'umuturage wa Kayonza rero leta yacu nziza yatekereje ikavuga ati ubwenge bwawe ufite buzagirira akamaro igihugu cyacu ndetse n'akarere kacu maze kuvayo nigishije abaturage 400 ubu hektare imwe isigaye yaratonesha 3-5 n'igice urumva ko abanyakayonza turi ku isonga mu kwihaza mu biribwa nyakubahwa mushyitsi mukuru ndahangaha ntanga ubuhamya kuko nagiyeyo 2016 nari nabaye umupfakazi nsigaranye abana bakeneye kwiga kandi bagahabwa iby'ibanze nta kaboko nasabye nta na leta nasabye nkimara kwiga naraje niteza imbere abana banjye bose barize ubu ngubu bari mu kigero gikwiriye cy'uko basoje kwiga kubera ubwenge igihugu cyacu cyanyigishije nshima rero ko leta yacu ari nziza ubu ngubu turahinga tukeza kubera ubwenge igihugu cyatwigishije nkamaze gato ku muganura ubu koperative natwe Kayonza turi mu makoperative yaganuza akarere kacu yaganuza igihugu cyacu ndetse umusaruro tweza utunga igihugu muri rusange ukaba wagezwa no mu mahanga kuko inganda nziza iyo ziwutunganyije umusaruro w'igihingwa cy'umuceri umusaruro ukomoka mu gishanga cya Rwinkwavu aricyo gihuriho Rwinkwavu Murama mwiri ndetse na Gahini uwo musaruro uri ni mwiza cyane ku isoko mpuzamahanga rero nyakubahwa mushyitsi mukuru igihugu cyacu ni igihugu cyiza hari umuhanzi wavuze ngo nishimiye kuba umunyarwanda nanjye ubwanjye ndishimira kuba umunyarwandakazi kuko igihugu cyacu cyitaye ku munyarwanda kurusha n'imahanga uko yita ku bene gihugu ndashima cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika wafashe iya mbere yo gushyira uburinganire n'ubwuzuzanye ku Banyarwanda iyo ataza kubushyiraho ntabwo umusaruro wanjye ku gihugu wari kuboneka ariko ubu ngubu ndi umunyarwandakazi witeje imbere kandi urubyaro rwanjye n'umuryango wanjye bantezeho byinshi kandi ndabibakemurira ntenze gusaba ahandi ubwo rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika niyo mpamvu hari umuhanzi wanjye aravuga ngo asa n'uwavuye mu ijuru ngenda bihamya neza ko yavuye mu ijuru yoherejwe n'Imana kugira ngo yuhagire abanyarwanda kandi atugize ku cyo twifuje kugeraho niyo mpamvu rero ndaha kugira ngo nshimire uyu munsi mwiza w'umuganura igihugu cyatekereje kuzana Kayonza natwe abanyakayonza tunezezwe n'uko twishimiye kuba abanyarwanda turi abanyarwanda rero badasabiriza turi abanyarwanda baganiza abandi nyakubahwa mushyitsi mukuru niyo mpamvu uyu munsi mwaje hano nta byinshi byo kuvuga mfite ibyo ngibyo byonyine birahagije kuba nariteje imbere kandi nkaba narafashije abandi benshi kwiteza imbere Imana ibahe umugisha murakoze cyane tumushimire cyane nawe ko yiteje imbere agateza imbere n'agace n'igihugu munyemerere rero muri aka kanya twakire itorero imitavu rukerereza mubone ko rufite uruhongore bafite aho bavoma itorero imitavu museruke maze mutugezeho umukino mwaduteguriye kuri uyu munsi barizi ko mubakomera mu mashyi kugira ngo rwose babone ko mubishimiye rwose ni umwambaro mwiza wanditseho ko umuganura ari isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira muhawe uruhanga mbona
Oh!
dushimire cyane aba bana imitavu rwose umukino mwiza ngira ngo ntawe kongera kwirirwa asobanura umuganura barawuvuze bawuvimuzi barabusobanura neza abanyarwanda baravuze ngo ntiribara mukuru nk'umuto waribonye urubyiruko rero rwabyirutse mu gihe cyiza umuganura baravuga nk'abawuzi tugiye kwinjira mu wundi mwanya wo kuzana igitenga umuganura bifite icyo bisobanuye kinini umwe mu mihango itanu y'umuganura batwemerere rero twinjire muri iki gikorwa cyo kuzana igitenga maze ababyeyi baganuze u Rwanda twishimire no kumurikirwa umusaruro w'ibyo twagezeho umurisho w'umwihariko uherekeza igitenga umugendo umuterero agasiga ko hasi nako hejuru umutimbo ikirushya n'ikimanuka duturisha inyanja biherekeze igitenga gitambuka uwo murya w'inanga nawo ntawucutse kitarageraho kijya maze dukomeze kwizihirwa kuri uyu muganura nicyo rero igitenga kijyanwa aho cyabaga cyateguriwe kugira ngo umusaruro w'abanyarwanda baganuzanye abo ni ababyeyi n'imbuto zitandukanye zeze mu misozi igihumbi y'u Rwanda by'umwihariko muri iyi mirambi ya Kayonza ab'intarumikwa bari batije igitenga urutugu bacyururukije maze ababyeyi barimo kuganuza u Rwanda ni umuhango ukomeye cyane abagendanye ibiganza mu bakomere mu mashyi baganuza u Rwanda imbuto nk'uruzi wacu zishyirwa muri icyo gitenga kugira ngo abanyarwanda umusaruro utandukanye tuganuzanye bakomeza baganuza u Rwanda ku mbuto zeze iwacu umurishyo uze kunyakira uwo ni umurishyo w'umwihariko ntabwo ari umurishyo nk'indi mirishyo isanzwe imirishyo yabaga yarabugenewe kugira ngo iherekeze uyu muhango w'igitenga ndetse no kuganuza u Rwanda n'abanyarwanda reka mbareke bimbike mu murishyo maze muwukurikire barakoze nyakubahwa Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu
mukaba n'umushyitsi mukuru nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi, mutwemerere mwigire imbere mutambuke n'ababaherekeje kugira ngo muganuze u Rwanda ku mbuto ziwacu. Nibamara kuganuza u Rwanda imbuto nkuru uburo amasaka isogi n'inzuzi zera ibisabo kugira ngo u Rwanda rukomeze rwere neza. Nyakubahwa Minisitiri Thank you.
itorero ry'igihugu urukerereza umunsi mubi w'umuganura zigomba gusuka nasubiza ingano mu nzigo niba byabashimishije mubakomere mu mashyi barakoze cyane abakaraza b'itorero ry'igihugu urukerereza nyakubahwa minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu mukaba n'umushyitsi mukuru muri uyu muhango mutwemerere mutugezeho ubutumwa mwaduteguriye kuri uyu munsi turabashimiye nyakubahwa minisitiri w'uburezi nyakubahwa guverineri w'intara y'iburasirazuba ba nyakubahwa abasenateri nyakubahwa umuyobozi w'akarere ka Kayonza bayobozi muhagarariye inzego z'umutekano bayobozi mu nzego za leta zitandukanye bakuru b'amadini n'amatorero baturage basangwa mutuye aka karere keza ka Kayonza banyarwanda banyarwandakazi bashyitsi bahire muraho neza ndabaramutsa mbifuriza kandi kugira umunsi mwiza w'umuganura twijihije none ukaba ari umunsi leta y'u Rwanda yifuje ko ubangaruka mwaka ukizihizwa n'abanyarwanda n'inshuti zabo kubera ko ari umunsi ukomeye mu muco w'u Rwanda kuva kera ijambo ryanjye ndaritangira rero nshimira mwese mpereye ku buyobozi bw'akarere ka Kayonza namwe abaturage uburyo mwateguye iki gikorwa cy'umuganura giteguye neza ndashimira itorero urukerereza ryadutaramiye n'umuntu umuganura ujyana no gutarama ndashima Marie rero waduhaye ubuhamya ndashima n'abana batugejejeho umuvugo mwiza utugaragariza uburyo nabo bumvise akamaro k'igikorwa cy'umuganura ndetse n'uburyo nabo nk'u Rwanda rw'ejo bazakomeza kuwusigasira kimwe n'izindi ndangagaciro z'umuco nyarwanda turiziza rero uyu munsi muganura kugira ngo dusabane mu byishimo by'umusaruro twagezeho kandi turebera hamwe aho dukeneye kongera imbaraga ngo turusheho gutera imbere turusheho kwigira kwizihiza umuganura ni umwanya wo kurebera hamwe akamaro k'umuco nyarwanda mu byo dukora byose no mu buzima bwacu bwa buri munsi akaba ari nayo mpamvu leta y'umwe bw'abanyarwanda nk'uko mwagiye munabyibutsa yagaruye umuganura mwaka wa 2011 ishingiye ku ruhare umuco ufite mu iterambere ry'igihugu no kubaka gusigasira gushimangira ubumwe bw'abanyarwanda mumaze kubimenyera uyu muco nyarwanda w'umuganura wahozeho kuva kera ugahuza abaturage bose n'ubuyobozi ukabahuza n'uwari umuyobozi w'ikirenga wabo umwami bagahurira mu rugo rwe bagasangira ibyavuye mu musaruro abejeje byinshi abejeje bike bagafatanya noneho bakongera kwibutsa ko bose ari bene kanyarwanda dusangiye igihugu dusangiye ubuvandimwe abakoloni rero baje guca uyu muco mwiza bahuzaga abanyarwanda bose abakire n'abakene abafite byinshi n'abafite bike kubera yuko babyitiriye ko ngo ubangamiye iyobokamana ryabo bawuca mwaka w'1925 nka kimwe mu byemezo n'ubundi bagiye bafata muri byinshi byashegeshe ku buryo bukomeye ibyahuzaga abanyarwanda bagamije ko tuyoboka umuco wa kazungu umuganura rero wabaye mu muco wacu inkingi ikomeye mu mibereho y'abanyarwanda kuva mu myaka ya kera kugeza n'ubu kuko akamaro n'agaciro byawo byatumye abasokuruza bacu bagenda bawuhererekanya ibinyejana ku bindi imyaka ku yindi natwe tukaba tuwubahiriza
uyu rero ni umunsi ndangamuco ukomeye mu buzima bw'abanyarwanda twibukaho imihango ndangamuco yabaye ifatizo rikomeye ryo kubaka u Rwanda no guhuriza hamwe abana barwo iyo tubibuka kandi tubibuka ko wabaye ifatizo ry'umurimo no kuzigama mu guteganyiriza ibihe bizaza kubera yuko gusangira umuganura dusangira ibyavuye mu mirimo n'umusaruro w'akazi abantu baba bakoze akazi k'ubuhinzi akazi k'ubworozi cyane cyane ariyo yari imyuga imwe minini ikomeye yahuzaga abanyarwanda uyu mwaka ibirori byo kwizihiza umuganura babitwibukije byubakiye ku nsanganyamatsiko igizwe n'ibice bitatu ya mbere umuganura isoko y'ubumwe ni nacyo maze kwibutsa uburyo umuganura wahuzaga abanyarwanda bose abaturage bagasangira n'ubuyobozi bwabo abaturage nabo ubwabo bagasangira ibyiciro byose nta na kimwe gisigaye inyuma nta vangura rivanyeho niyo mpamvu twifuje yuko iyo soko y'ubumwe byongera bikatwibutsa aya mateka meza y'igihugu cyacu kugira ngo dukomeze dushyigikire iyi ndangagaciro ubumwe bwacu bukomeze bushinga imizi ubumwe bwacu bukomeze buturange ubumwe bwacu bubari bwo shingiro ry'ubuzima bwacu bwa buri munsi icyiciro cya kabiri cy'insanganyamatsiko iratwibutsa ko umuganura ni inshingano yo kwigira kwigira bivuga kwihaza bivuga gutungwa n'ibivuye mu musaruro wacu byonyine tukihaza kuko n'ubundi bavuga ko akimuhana kaza imvura ihise gukora rero kugira ngo tubone umusaruro nicyo bitwibutsa ni ukugira ngo dushobore kwihaza dushobore kwigira ndetse tunasangire n'abandi abafite bikeya iyi nshingano rero iki cyerekezo cyo kwigira nacyo dukomeze tugishimangire gikomeze kiturange ikomeze ibe intego yacu intego ya buri rugo intego ya buri mudugudu intego ya buri kagari intego ya buri murenge intego ya buri karere intego ya buri ntara intego y'igihugu cyacu cyose baba abanyarwanda batuye mu Rwanda n'abatuye mu mahanga ndetse n'inshuti zacu zose iyi ntego yo kwigira rwose ize ishimangira urugendo tumaze kugira kandi tuzayigereho ku buryo busesuye turaganura kandi cyo ni icyiciro cya gatatu cy'uyu munsi turaganura dushyigikira gahunda yo kugaburira abana ku ishuri iyi nayo ni ingingo idukangurira kuganuza batoya nk'uko tumaze kubikora kugira ngo gahunda yatangijwe na leta yo kugaburira abana mu mashuri ikomeze kugira ngo dukomeze dukore umurimo wuzuye dukore umurimo uhagije tubone umusaruro noneho umusaruro wacu udufashe ko n'abana batoya batagira icyo babura kugaburira abana ku ishuri rero kibi gikorwa cy'ingenzi duhuriyeho twese kugira ngo abana bacu bakure ari bazima bakure bafite intungamubiri zihagije kandi bibashoboze no kwiga neza kugira ngo bagire ubumenyi buhagije mu mashuri u Rwanda rwifuza gukomeza kurera abana barwo bose kandi neza ariyo mpamvu iyi gahunda yo kubagaburira mu mashuri ikenewe ni nacyo kizatuma kugira ngo intego igerweho tugomba gukomeza kugaburira abana kugira ngo bakure neza bige neza kandi turwanya yuko hatajya umwana wata ishuri ngo agiye gushaka ibyo kurya agiye gushaka amaramuko tubafashe kugira ngo ibyo kurya babibonere naho bigira niyo mpamvu leta y'u Rwanda yashyize imbaraga nyinshi muri gahunda y'igihugu yo kugaburira abana ku ishuri nyamara ariko ntabwo leta yishyira mu bikorwa yirengagije uruhare rukomeye rwanyu mwebwe nk'ababyeyi ndetse n'uruhare rw'abafatanyabikorwa batandukanye mwese muri hano abafatanyabikorwa n'ababyeyi ni ngombwa yuko bagira uruhare mu iterambere rirambye ry'igihugu biciye mu kugaburira abana ku ishuri kikaba ari kimwe mu bikorwa bigomba kwitabwaho niyo mpamvu rero duhamagarira abantu ku giti cyabo duhamagarira imiryango itari ya leta
duhamagarira amadini n'amatorero, duhamagarira abikorera n'abanyarwanda muri bose muri rusange ko bashyigikira iyi gahunda yo kugaburira abana ku ishuri, kugira ngo abana bagire ubuzima bwiza, kugira ngo abana bashobore kwiga neza, kuko babuze icyo barya no kwiga ntibyakunda. Mu butari bike rero, twishimira muri uyu muganura twagezeho mwaka wa 2024 dutera inkunga iyi gahunda. Ndiho nibutsa nuko mu ndangagaciro z'umunyarwanda harimo niyo kumenya kwigomwa, kumenya kwigomwa kugira ngo dusangire dufatanye n'indi ndangagaciro y'abanyarwanda ihuye n'igikorwa cya none, kugira ngo ufite ubushobozi buke nawe abashe kuganura yo gusigara inyuma. Ntituganure rero ngo dusabane hanyuma ngo twibagirwe n'abandi bafite bikeya, duhereye ku bana bacu, duhereye no kubatishoboye, nabo abo bantu bose tugomba kubitaho, tugomba kubamenya. Iyi gahunda ntitube twayikoreye hano kuri iki kibuga twateraniyemo gusa, ahubwo no mu ngo zacu nituza gusubirayo tuze kuyikomeza, izakomeza iturange igihe cyose. Hari uburyo rero Minisiteri y'Uburezi abana bitwibukije, ni byiza numvise barabifashe. Minisiteri y'Uburezi yateguye ababyifuza, yabateganyirije uburyo bwo kunyuzaho umusanzu wabo hifashishijwe ikoranabuhanga. Iyo gahunda izakomeza, Minisiteri y'Uburezi izakomeza kubasobanurira kugira ngo ababishoboye muyifashe mu kugira uruhare mu mibereho n'imyigire by'abanyeshuri. Izagena rero Minisiteri y'Uburezi gahunda, uburyo bwo kumenya abashyigikira iyi gahunda, bityo bizafashe kubashimira kuko nayo ari indangagaciro dusanga mu muganura. Uyu ni wo mutima w'umunyarwanda, ukaba ishingiro ry'imigenzereze myiza ihamya ko dusangira byose na bose. Uyu muco ukadutera ishyaka ryo kunga ubumwe no gukunda igihugu cyacu cy'u Rwanda cyatubyaye. Ni imbaraga zituma abantu twese tubasha gufatanya, tukisungana ngo tugendere hamwe duhamya umuco, ari nako tuburaga abato tuwushyira mu ngiro. Ni muri urwo rwego rero Leta itanga urugero buri mwaka, buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa munani, ikaganuza abaturage nk'uko twabikoze none hano mu Karere ka Kayonza ku rwego rw'igihugu. Bashyitsi bahiri rero muteraniye hano, Banyarwanda, Banyarwandakazi, icyo Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yifuza ni uko Abanyarwanda bashyira hamwe ngo bigire kandi bashakire ibibazo bahura nabyo ibisubizo biboneka mu muco wacu. Umuganura twizihiza urusheho gutuma twunga ubumwe, kuko ari bwo budufasha gutsinda ibizazane no gutegura ibyo tuzaganura mu myaka izaza. Nguko kwigira u Rwanda rwifuza. Dukorane rero umurava kandi dufatanye mu byo dukora byose. Ibi kandi bikwiye kuranga umunyarwanda aho ari hose, haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga, bikanaranga inshuti zacu, inshuti zacu ziri hano mu gihugu n'inshuti zacu ziri mu mahanga. Mu kurangiza iri jambo, ndabasaba mwebwe twese abateraniye hano ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange gukomeza kuzirikana ku muganura ari inkingi y'umuco nyarwanda utuma tuba abo turibo kandi ukadufasha kujya mbere. Sinarangiza ntongeye gushimira abagize uruhare mu gutegura ibi birori nk'uko nabivuze ngitangira, cyane cyane abayobozi n'abaturage b'Akarere ka Kayonza bakiriye uyu muhango, iki gikorwa, kimwe n'abafatanyabikorwa bose bawugizemo uruhare. Nkaba rero nifurije abanyarwanda bose gukomeza kuryoherwa n'uyu muganura kandi mbasaba guhugukira umurimo no gufatana urunana kugira ngo dutegure ibikorwa bizavamo umusaruro uzatuma twizihiza neza umuganura w'umwaka utaha dukeye kandi dukomeye. Murakoze, mukomeze kugira umunsi mwiza w'umuganura.
none muri aka kanya twakire itorero ry'igihugu urukerereza mu mihamirizo myiza y'intoranwa bateguye kuri uyu munsi. Umwanya ni uwanyu urukerereza. Dukomeze tugira u Rwanda rutubereye. Katwinjire mu busabane. Umuganura mu Rwanda aho yee